Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaho umugisha abarinde, Uhoraho abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, roho zanyu ndetse n'imibiri yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, amahoro ababeho, Uwiteka abababarire kuko mutazi ibyo murimo. Uyu munsi bana b'Uhoraho nifuje kugira ngo mbabwire ibimenyetso 13 cyangwa 12 bizakubwira ko muri wowe hari kuba inkubiri, hari kuba imiyoboro y'imbaraga z'ijuru, hari kuba imbaraga nziza n'iminyeganyego myiza iva ku Uhoraho ituma uri mu nzira urimo guhinduka umunyamwuka, urimo guhinduka uri mu nzira nyayo kandi inzira y'ukuri kandi inzira igana ku bugingo. Hano mu buzima hari ibintu byinshi bidukubita, hari n'ibindi byinshi biduhoza. Ibintu byinshi bidushimisha ntabwo bikunda kutujyana mu mwuka. Ibyo ngibyo turabizi. Iyo twarwaye nibwo twibuka Uhoraho. Iyo twavuye ku mirimo runaka twakoraga nibwo tubona aho twari twarageze naho twari twariteretse, kuko byose tout est relatif. Ibintu byose igihe cyose byahinduka, igihe cyose byahinduka ukundi. Nta kidahinduka, nta n'ikitagira iherezo, nta n'ikidatangira. Akenshi muri buno buzima ibintu bitubabaza nibyo bituma tubona umwanya wo gutekereza. Ibyo ntabwo ari ibanga. Ni iki kikubwira ko ufite ububyutse mu nzira y'umwuka? Ni iki kikubwira yuko harimo kuba inkubiri y'impinduka mu bugingo bwawe, muri roho yawe, mu mubiri wawe, urimo uhinduka umunyamwuka? Ni izihe ntambwe zikubaho? Nizo tugiye kurebera hamwe, bityo buri wese muri mwebwe, buri wese muri twebwe yisuzume, areba aho ari, umenye aho ugeze, umenye nuko bikurikirana bitazagutungura, kandi umenye yuko uri mu nzira nziza nusanga izi ntambwe uzigezemo. Hari uza gusanga ari ku ntambwe ya mbere, hari usanga ari ku ya 5, hari usanga ari ku ya 7, hari usanga ari ku ya 9, hari usanga ari ku ya kangahe, nuko buri wese araza kugera aho yisanga. Ndavuga abafite inkubiri y'ububyutse bwo kuba abanyamwuka b'ukuri mu nzira y'ukuri kandi igana ku bugingo. Sinshingiye hano ku madini, sinshingiye ku myemerere cyangwa se ku opinion politique n'ibindi. Oya, burya akenshi iyo ubabaye ufata umwanya wo gutekereza. Akenshi iyo upfushije umuntu akava mu mubiri wamukundaga cyane, hari ikintu gihinduka. Aha rero akenshi iyo dupfushije umuntu, wenda twamupfushije mu myaka ishize 20, 30, cyangwa tumupfushije vuba, intambwe ya mbere ni uko wumva hari ikintu cyahindutse muri wowe. Wowe ubwawe iyo uhagaze, iyo ugenda, ndetse n'abakureba babona hari ikintu cyahindutse muri wowe kuva wa muntu yapfa, cyangwa se kuva bagufunga urengana, cyangwa se uri no mukuri. Donc warakoze amakosa bakagufunga, ukoze amakosa baragufunga.
ariko n'igihe ushobora kuzira ikosa utakoze kubera ko batabizi bakagwana, ntabwo bamenya amakuru afatika ngo bakurenganure. Noneho aha ufata ikintu cyo gufata akanya ko gutekereza ugahinduka, umera nk'ushaririwe, ibintu ukabirebana ikintu kimeze nk'ikeye, ikintu kimeze nk'iseseme, ikintu kimeze nko kubirebera hariya, ugatangira kugenda utuje mu buzima urimo wibaza ibyawe. Intambwe ya mbere rero nuko wumva hari ikintu cyahindutse muri wowe. Donc nibyo bavuga ukumva ngo quelque a changé en vous. Donc hari ikintu cyahindutse muri wowe. Iyi ni intambwe ya mbere. Iyi ntambwe ya mbere akenshi ikurikirwa n'intambwe ya kabiri ariyo bita prise de conscience, kwimenya uburiwe. Uvuye muri cya kindi cyo kumva hari ikintu cyahindutse muri wowe, noneho uhise utangira no kwiyerekeraho. Uriyerekeraho wibaza urinde, urava he, urajya he. Ahangaha iyi prise de conscience akenshi ishingira mu kwimenya ndinde ndiki. Iyi ni intambwe ya kabiri, kwitekerezaho bifatika. Intambwe ya gatatu iba icyo bita gutoranya uburyo ugiye kubaho, abo muzabana, ibyo uzagenderamo. Ahangaha babyita choix ya relation amicale, familiale, situation familiale, no kureba uburyo ubayeho mu muryango. Ni ukuvuga ngo ahangaha uravuga uti ndamenye ko ndi uyu nguyu, ubwo muri ya ntambwe ya kabiri. Ugiye mu ya gatatu rero uhitamo kuvuga ngo icya mbere, aba n'aba tugendana ntacyo bamariye, ugashyira ku ruhande, ugatoranya ab'ingirakamaro. Hanyuma mu muryango wanjye ibi n'ibi ntabwo bikwiye, ugashyira ku ruhande. Hanyuma ukareba imihagararire y'umuryango wawe, umuryango wanjye umeze ute, ese ni uko wakagombye kuba uriho, ese ni gute nge nshaka ko ubaho. Ahangaha nibyo bita evaluation de notre situation familiale, kureba imimerere y'umuryango wacu, kureba inshuti zacu, inzima n'izitari nzima tugakuramwo ibihwebe tugashyira hariya, tugafata ibizima tugashyira aha, ibyo tugomba gukora, kureba ikintu kiri ngombwa ukaba ari cyo werekezaho. Iyo ntambwe ya gatatu. Intambwe ya kane nicyo bita la quête de l'authenticité, gushakisha ikintu mu kuri kwacyo. Ahangaha nibwo utangira kureba idini urimo, si idini ndimo urimaze iki, ukuri kwaryo ni ukuhe, ugatangira gucengera, ugatangira kureba ibitabo bivuga kuri iryo dini. Ahangaha nibwo usanga aya madini y'aba protestant n'abapentekote n'ibindi n'abahamya n'ibiki, nibwo ejo uzasoma igitabo ugasanga ni amadini yashyizweho na CIA y'abanyamerika. Bikagusetsa cyane, urumva ni amadini yashyizweho na CIA, uzabimenya. Ayewe. Ariko utangira gushaka authenticité ya buri kintu, ukuri kwa buri kintu, non pas kwa kuri, atari kwa kuri abantu bavuga kuri icyo kintu kuko ari benshi ngo nawe ubyemere kuko byavuzwe na benshi, ahubwo gushaka ukuri kw'ikintu wiboneye. Murumva shira umuteto yateyemo irimo itambukana abantu. Shira umuteto mwaramutse, ujyana abantu amahoro, bagezayo amahoro. Muri kino kinyejana shira umuteto ndayikunda. Ndi hafi y'umuhanda, niyo mpamvu mwumva imodoka zimwe, amahoni, amapikipiki, inzugi zifunguka. Ntabwo buri gihe duhabwa gukorera ibintu ntaho dushaka, ariko hose watangira ibyo wahawe niyo baba bavuze urusaku. Hanyuma rero
ushaka authenticité ya buri kintu, haba mu madini wagenderagamo, haba authenticité y'ibyo wemera wowe ubwawe, haba ukuri kw'ibyo ugendamo mu bya politiki wenda, haba ukuri kw'amashyaka urimo, haba ukuri kuri hagati yawe n'umugore wawe nyako, ukuri kuri hagati yawe n'abana bawe, ukuri kuri hagati yawe n'inshuti n'abaturanyi. Ahangaha nibwo utangira guhunga les faux semblants, donc nibwo utangira guhunga ibintu bimeze nkaho bigaragara ari neza kandi nta kigenda. Ahangaha nibwo utangira kumva ibyo abantu bagucira imanza ntacyo bikubwiye habe namba, titanfu urabyijogunyura rwose. Ibyo bari abantekerezaho uko bangaya, kubera ko navuze ko amadini ntacyo amaze, ibyo bangaya kubera ko nsigaye narahindutse ntacyo bimbwiye. Iyo nayo ni intambwe ya 4. Iya 5, ugira agahinda k'igihe wataye mu binyoma. Ugira agahinda k'igihe wataye mu binyoma, byaba ibya politiki, byaba iby'amadini, byaba iby'abantu wabanye nabo ugira ngo uri kumwe n'abantu kandi uri kumwe n'isibika zimeze nka korode uyu nguyu, sibyo kumenya nta sibika ibahinduta. Oya bo ugira agahinda k'igihe wataye ubana n'abantu b'insibika ntoya kuri korode. Hanyuma rero ukababazwa n'igihe wataye, ukabona icyo wakagombye kuba warakoze, icyo wakagombye kuba waragezeho, ukagira agahinda, ukababara uti n'iki cyatumye na umwanya. Nibwo ubona ubuzima butangiye kukubana bugufiya, ukavuga uti reba ngeze mu myaka nk'iyi ngiyi naragendeye mu mafuti nk'aya ngaya. Iyo ni inzira y'umwuka my friend, dia iyo ni inzira y'umwuka. Ikintu cya 6 gihita kikubaho rero, uhita tukiri hariya ni utangira kwanga kugira urwango, ni utangira kwanga kurenganya abantu, ni utangira kwanga akarengane kaba mu butabera, ni utangira kubona ikinyoma cy'isi. Tugiye ku bya 6 rero, uhita ugira icyo bita creativité na inspiration. Uhita ubona kwiye wowe ubwawe ukwiye kugira ikintu ukora kikuvuyemo kitari muri ibyo binyoma byo hirya no hino. Hanyuma ukagira ndetse n'inganzo bivamo, ugira inspiration. Ugasanga wamaze imyaka wiga ibintu none ntabwo bikora, cyangwa niyo usabye akazi ntukabona, ahubwo abatarabyize nibo bahabwa kubikora, ukabona uburyo babyica iki ariko ugasanga hari n'imbaraga zindi wifitemo ku buryo ushobora kugira ikintu ukora kivuye mu bwonko bwawe, mu mbaraga zawe, ukihangira umurimo kandi ukabaho neza. Ahangaha rero nibwo ugira na inspiration y'icyo wakora, ukaba wa wundi wagize inganzo izamuka, ukavumbura ikintu ukagikora kikakubeshaho. Iki kintu iyo umaze kukibona wishimira no kugisangiza abandi, wishimira yuko abandi nabo bakigiraho uruhare, kikababira ikintu kizima, kikababira ikintu cy'umugisha. Ni partage avec les autres. Kuba ufite ikintu ukabona warabonye ukuri kwacyo, warabonye ukuri kw'ibiriho ibiki, cya kintu mu mimerere yacyo mizima ukifuza kugisangiza abandi. Icya 7 ni la quête de soi-même. Utangira urugendo rwo kujya kwishaka aho watakaye muri buno buzima. Ahangaha nibwo utangira kureba, ese ibyo mfite nk'ibyo namenye mu by'ukuri bizangeza hehe? Ese ibyo mfite birakwiye? Ese ndongeraho ibindi? Ni utangira rwa rugendo rurerure cyane ruruta izindi ngendo rwo kwinjira muri wowe ukajya kwishaka. Iyi ni inzira y'umwuka. Nibwo utangira kwibaza niba ubuzima bwawe bufite icyerekezo, bufite sens, bufite impamvu yo kuba aburiho, ubuzima bwawe sens bufite niyi. Iyo ni la quête de soi-même, kwishakisha wowe ubwawe ngo umenye kikiwe, uburiwe,
aho uhagaze, aho ugana, aho uvuye, icyo ukeneye, icyo ukwiye gukora, icyo ukwiye gukuramo muri wowe, icyo ukwiye gushyiramo muri wowe, eh? byinshi byinshi. Iyo umaze kugera ahangaha ibintu bikubaho, ikintu cya munani kikubaho gitangaje, hari ibintu bigenda biza bimeze nk'uruhurirane. Ubwo ijuru riba ryabonye ko ugeze ahantu hakwiriye, hakaza ibintu bimeze nka coincidence na synchronicity. Ahangaha utangira kubona uhagarara ahantu ukahahurira n'umuntu, ukabona mukoranye ikintu, wajya hari ukahurirana n'ikindi. Ijuru, isanzure byatangiye kuguterekera ibintu hirya no hino, kuko hari intambwe wateye mu buryo bwo mu mwuka. Synchronicity nayo iraza, watangira kureba ku isaha ukabona ni 4:10, 10, mu kanya wakongera ukabona ni 7:13, ubundi ukabona ni 9:15, ubundi ukabona ni 7:7. Ni ukuvuga noneho abamarayika barimo barakwereka ko bari kumwe kandi bakuyoboye. Izo synchronicity nicyo zivuze, ya masaha ahura n'iminota. Niko kwa kundi ujya ahantu ukabura n'umuntu ukabona muganira ibintu ugasanga muhuje imimerere murimo, mugiranye inama, muhanye ibitabo, muhanye iki, mukaba inshuti zo mu mwuka zifatika, mukamenya ko wahuye na mugenzi wawe mwavanye ku Uwiteka, kuhoraho. Ni nabwo utangira kubona ibintu byagiye bikubaho mu myaka ishize, ukabona bibaye nk'ibihuriranye, nk'ibigwiriranye, nka hazari kandi atari hazari. Nibwo utangira ureba mu gihe cyashize ukareba ibintu byakubayeho byari kukuyobora wagiye utitaho. Ikindi gikurikiraho cya 9, wumva utakifuza ibintu bitari ngombwa, utakaza icyo bita la curiosité négative. Bavandimwe, muri buno buzima tugira abantu batugendaho, akaza kukureba, akaza kukubwira ati nkorera ibi n'ibi, cyangwa se tuganire kuri ibi, nyigisha iki n'iki, ariko afite icyo bita curiosité négative, afite amatsiko mabi, arimo arashaka uburyo yakuvanaho ikintu kibi azajya kuvuga, arimo amatsiko mabi. Ahangaha ni utakaza amatsiko mabi. Urugero, kujya kureba mu idini runaka kugira ngo uzabone uko urisebya, no, rimenye ku bwawe, uzapartage n'abandi, ariko wirituka ngo urisebye. Vuga kuri kwibiriho, ariko wirinde kurwana no kurwanya. Iyo curiosité négative ugomba kuyitakaza, wigira amatsiko mabi. Aha rero nawe utangira kumva ibintu bidafite akamaro ukabireka. Kwirirwa wicaye imbere y'amafilimi, y'amaseri, ukumva wabaye nk'irombo utazi ibyo urimo. Umugore agasitara agacamano akarira ntumwumve. Umugore atishari ati ndahiye, mu izina rya Yesu, Yesu agukize. Ceceka sha, ndimo ndareba wa mugabo ageze hahandi haryoshye. Umwana agakubita umutwe ku nzu, murandera nja, izi filimi ntabwo mutuma nzireba, abana ba hano. Ibyo ngibyo urabitakaza. Kujya mu nsengero utamu igihe bakubwira ko bakujyana mu ijuru kandi nabo bananiwe kuva mu majipo cyangwa se mu mapantaro, nuko ibyo byose ibintu bidafite akamaro urabitakaza, umva nta bushake ugifite bwabyo. Icya 10, wumva ufite ubushake buri hejuru bwo gukora icyiza. Nibwo utangira kugira urukundo, kugira impuhwe n'ubugwaneza. Ahangaha nibwo ubona ko ibyo ufite ari ibintu biri temporaire, by'igihe gitoya, udakwiye kubibanamo ubusambo, kuko kugira ubusambo burya n'ubujiji buri hejuru. Ukabona ko udakwiye kwima ugusabye, udakwiye kwica umuntu ngo umutware ibintu bye, kuko niba hari ubugoryi n'ubujiji bubaho ni kiriya kintu. Udakwiye kunyaga umuntu ibye, udakwiye kujya kwiruka ku bakwambuye amafaranga
kuko nabo ntayo bagifite, ukumva urashaka gukora icyiza gusa, ukumva igihe cyo gukora icyiza cyawe cyarageze. Icya 11 niho winjira mu cyo bita conscience de la connectivité générale. Aha niho usohoka wabona igiti ukumva igiti ni umuvandimwe wawe, watera intambwe wakanagira ubutaka ukashimira Imana uti ndagushima dawe we wambaye ubutaka nkandageraho, wabona hano hari ikiyaga ugashimira Uwiteka, wabona indabo zinyeganyega ukumva wowe nazo murahuje mu kunyeganyega musa nk'abashimira Uhoraho, umuyaga waho ukumva uriho, izuba ryarasa ukumva uri izuba, ukwezi kwa muri kukumva uri ukwezi, ijoro ryazo ukumva uratuje, umucyo wazo ukumva urakeye, ugira icyo bita connectivité générale. Buri kintu cyose kiriho kiba wowe, buri kintu cyose kiriho uba cyo, ariko atari ikibi, atari ikibi. Icya 12 navuga ukora icyo bita travail sur soi, utangira kubaka meditation, kubaka concentration, kubaka imbaraga, kongera gusubira muri siporo. Nibwo ubona abantu b'imyaka 40-50 ukona yongeye gukora siporo, kongera kiyakabara ukabona ageze mu myaka 70-80 afite imbaraga ameze neza, kubera ko hari aho yagize prise de conscience, yabanje kugira guhinduka muri we, agira prise de conscience, agira amahitamo yabo babana, atangira gushakisha la quête de l'authenticité, kumenya ukuri kw'ibiriho, hanyuma yaka imbaraga abamucira imanza bamugiragaho, aterwa agahinda n'igihe yataye, atangira kugira guhanga na inspiration no kubisangiza abandi, agira la quête de soi-même, kureba n'impamvu y'ubuzima bwe, agira icyo bita agwa muri ya coïncidence na synchronicité, ijuru rimwereka ko rimushyigikiye, atakaza imbaraga yari afite mu kwiruka ku bidafite umumaro, ava muri ya curiosité négative, y'amatsiko mabi, ava mu mimerere yo gukora ikibi atangira gukora icyiza, noneho agwa mu kwihuza n'ibiriho byose, akumva byose niwe, akumva ari ni kimwe n'ibiriho byose ari ibiriho ari nawe ni kimwe, ni ikintu kimwe. Noneho atangira icyo bita travail sur soi, gukora umurimo ukomeye kuri we, kuzamura conscience, aho ngaho utangiye gukorera mu bugingo. Hanyuma rero noneho hakurikiraho icyo bita héritage spirituel, ni uwuhe murage wo mu mwuka nsize hano? Ese umugore wanjye naramuzamuye? Ese umugabo wanjye naramuzamuye? Abana banjye narabazamuye mu mwuka? Icyo ni cya 13. Ahangaha bikujyana ku cya 14 bita scepticisme, ni ukuvuga ikintu cyose kukireba ukabanza kukigenzura. Rien n'est parfait, ni ukuvuga ngo nta cyuzuye nyacyo kiri hano, ngomba kubanza kugenzura buri kintu ukuri kwacyo. Ugira scepticisme, ikintu cyose ukakijora witonze, utagicira urubanza, ikintu cyose ukacyitaho mu mimerere yacyo, mu kuri kwacyo, ukagihuza nawe, ijuru rikakuyobora, kazamo za synchronicité na coïncidence, nubwo ntazibaho. Ni ukuvuga abantu bazi ko ari hazard cyangwa coïncidence, ariko ntabwo ari coïncidence, ahubwo nibibaye ijuru rikoze uwo mwanya. Wareba no kwisaha ukabona bise bikora n'isaha, ijuru rirakuyoboye, abamarayika baragushyigikiye, abagide barimo barakuyobora, les gardiens bakuriho. Uhoraho ati umwana wanjye yagarutse mu mwuka, mumwegere mu muyobore. Ngizo intambwe nashakaga kubasangiza, mukwiye kwitaho mukajya mureba inzira murimo ko murimo mwinjira mu mwuka cyangwa musohokamo. Ariko usibye yewe ubibahaye nk'iseniya, Uhoraho azabamenyesha byinshi kurusha ibyo yewe mvuze, kandi we azabayobora uko bikwiye. Rero izi ntambwe ugiye uzitaho, uhita umenya intambwe ugezeho, ukamenya ikurikira, ndetse ukamenya n'icyo ukwiye gukora kugira ngo ubonere, icyo ukwiye gukora kugira ngo uboneze inzira y'ukuri, icyo ukwiye gukora kugira ngo uboneze n'abawe, kuko n'umurage wahawe ugomba kuzuza. Bana b'Uhoraho, ntabwo twaje gukina no kubyina sakayonsa hano ku isi,
twaje kwiga. Ahangaha tuba dukopejwe n'imbaraga z'uko tukabwirwa inzira ikubwira ko wageze mu mwuka neza, uri mu nzira nziza y'ukuri kandi igana ku bugingo. Uhoraho abarinde.